Allo, sure ngo turangize ya gahunda ra? Oya nyine urebe ukuntu twahura duhurire kwa Zanzibar dusinye. Oya mahuka nahageze, mahuka mahuka dore ihutisha ahubwo ihutishe. Ihutishe. Ndabona. Ndabona waje. Kasongo yeye. Komera cyane. Mumalilanga. Kasongo mbona. Muraho neza. Songa libala. Murahumuraga. Cyane. Yeye. Muri Amerika menya mugira ibintu. Oh, Kasongo mbona se- mbona wewo. Nizere ko ya mafaranga Mbona uyazana. wewo. Nta kibazo. Mobali nanga eh. Birabaye rero. Ahubwo ikibazo nabonaga kwari ugusinya. Gusinya Kanisa. nabyo amafaranga ahari, gusinya ni ibintu byoroshye. Ubwo tugende wowe ku muntu yakire, ntabwo wasinya utawe. Ya, cyambere banza Kasongo, urabanza ugasinya aho yeah. kwiyakira wiyakira nyuma. Oya. Na Mobali bose yaraje nanga. kureba isambu ye. Rwose sinya nasinya Kasongo nabi. mbona Ya. wewo. Ikaramu Songa libala. ikanyerera. Oya, ntabwo Uwo yeye. Oya. Ya, ahubwo tugire aho urwa rya. Kasongo Wowe mbona dore ukuntu wewo. bigenda inaha, ntabwo tugurisha nka kumwe kwanyu. Mobali nanga eh. Ese ko nubwo ushaka kongera kuza gusinya ni ukubera iki? Twari twumvikanye amafaranga twari byararangiye ni ukubera iki? Ibintu by'ubu ngubu byabaye byose ari amafaranga, nta cy'ubuntu tukibaho. Ese nibyo ubu sinakwishyuye? Wanyishyuye ikibanza, ntabwo wanyishyuye isinya. Ese isinya ni ngombwa? Ibintu birumvikana. Cyambere ni amafaranga, cyambere ni amafaranga. Sasa wowe ndabona wagira ngo ntuzi icyakuzana. Ndakizi cyanzanye. Nizere ko bya 6000 bizana. Bijya hehe? Bijya he? Ubwo wowe wajyaga hehe? Karindagira. 6000 byinshi sinakwishyuye. Tugomba kugabana bya bitandatu byarenzeho mo kimwe niwanga, mu gihe turaba turi gusinya nemere uzane na nyiri ikibanza, uwo wari uri kugira gusherishera, niba ari no gusherishera, mubwire ko wamwatse atari yo. Karinda ushaka kurya inka Songa nka shobuja libala. sha. Uwo yeye. Ushaka kurya inka shobuja. Ni ukuvuga ngo wowe Kasongo niba mbona waratse wewo. amafaranga Mbona wewo. nyiri gushaka ikibanza niyo wari wakamaye yose, ariko kubera ko atari ko byagenze tukumvikana nk'abagabo, ayo mafaranga yarenzeho tugomba kuyagabana. Jengana nawe ndakora bizari ry'Imana ntabwo nagana nawe. Wowe genda. Jengana nawe njyewe. Kamubwire rero wa mugabo we, hari ikintu utazi. Ubu tuvugana amafaranga Ugiye ugira ute? witonde se, siwanyishyuye kuri phone, amafaranga sinyafite. Wowe genda wubake ikibanza Oya ufite. we oya. Nta sinyifite. Bose namubwira ngo Genda, oya. genda. Garuka tuvugane ariko reka ngende. Ariko sha Tumuka genda. Kiriya kigabo sinyizeye mani kizaba. Mukomere cyane. Kasi ka kagabora. Ni wa mugona we kaka. Ah, ni ka kagabo ka kandi. Muzimbayeho ba. Byagenze gute? Ese aratubwira iki Izina mani? ry'Imana. Baradukubise ngo turi marine. Oya meke mbabwire. Wa muntu w'isambu ankujeho n'amafaranga y'amayero y'abandi yose arambwiye ngo ngende Amba. Nawe nakubwiye yuko ari umutekano. Njye umutekano. Wabonye isi badukubise. Nari mbizi ko azakuburungushura njye n'ubundi. Yangwishe ntabwo wawubonye. Ngo turi marine, ngo turi marine. Reka mbereke iki ikintu tugiye kwikorera. Mwebwe uretse 10,000. uretse Y'inzoga. Nta nzoga. Ikintu tugiye gukora Songa libala. Uwo yeye. amafaranga nayo umuzungu dore yajyanye yose Aturebe. ya mayero yose. Kasongo mbona Mwebwe wewe. mumufashe mugire ukuntu abajyana mu gato ahandi bagura agatogo hahandi Kwa Zanzibari. Twiyunge mumufatire reka. Harimo indege. Nta kibazo. Harimo inzoga. Isikoro. Amba. Umuda wanjye wari umaze gutumbanuka. Mumuhagaze ahangaha wowe unywa iki? Yewe akantu ninywera rero kabutse. Ikindi kaniki karaboneka cyangwa ntabwo kaboneka? Tubiri twa Kubona ka sikoro se? Tukubona ka Nayo iraboneka. Iraboneka. Tugenda ahubwo se ahubwo njyewe umuntu umuzana none nishyura mbere. Kutatubwiye mwana. Twebwe kuzatubwira. Arababwira ni agatogo kwa Zanzibar. Mujye mumenya uko mbakuriye. Kagenda. Genda mu Mwihute. Mitsingi, mitsingi. Ariko koko uriya Ariko mugabo kizamutuburira. Ya. Umeze gute boss? Boss, ngo iki? Ni boss. Komisiyone bakwishyuye se jya kutugurira akagage. Ariko ngo wamutu. Ah, Twabufatanye, twari tubufatanye. ah, nabonye unyirukana da. Ngo wabonye Waradukubise ngo turi marine. Ibisambo wagiye ureka tukihahira amana. Mva rero wa muhungu. Osise. Tutajyana kuri RIB, sindi igisambo, nagurishije ibyanjye. Wowe ugira iki? Ahubwo bari kuguhiga, nibagufata uwo mwoyo barawutwika. Aha, aba wibishingara, aba wabishinga. Ntabwo uri kubabona se? Ahubwo njyewe Ntabwo uri umubiri. Njyewe ukuntu bimeze, ngwino nkwereke, nkujyane hano kwa Zanzibar, banze nkugurire agasoro kamwe, turebe ukuntu tubigenza. Ubwo wowe uri kungurira, turumvikana. Twe twakigendera da. Nanjye ndanagama ibyanjye. Oya, ntacyo. Oya, njyewe Oya, mwese nta kintu muri gutanga. Oya. Ahubwo ndanagama mfite. Oya, mwitonde, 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 muze hano mbanze mbabwire ukuntu bimeze. Ukuntu bimeze, aba ntabwo wabishinga, aba bashobora kuba ari n'abatekamutwe. Kuki mubanje kugambana mutambwira iyo muvugira mu ruhame? Nabonaga nababwiraga ngo bajye ku ruhande bareke kugusakuriza, bamenye yuko uri nyiricyubahiro. Nibasigare nyine tujyane ungurire, sibyo? Mugendere, nta kibazo. Hano ntabwo turashyira Bo amaya. basigare, ariko mwareba n'akandi kabari mujya kunyweramo, ndetse aho tujya Inzoga kunywera zitangiye niho saa mbiri mwanywera. zose ziryoha mwana, mwitonde. Ubwo muraza kunywa nyuma ntari. Oya sha, reka reka. None se Oya, nibyo akabari kose byaba. nakiwanyu nakiwanyu? Ariko mwajya mu k'iwanyu ntacyo. Akabari kose nakiwanyu se? Kubera iki se? None Ese ubundi kuki mushaka mwajya mu kunywera kandi aho ndi k'iwanyu. Bose Ni twigendere. ukubera watubuye cyane. Sinshaka no Twigendere, bose. kunywana nawe. Umva none icya mbere. Umva itone. Twigendere. Itone wa mugenga. Aba batekamutwe Icya mbere. bihore, bihore, abatekamutwe bihore. Umutware Nibagumya kudukurikira turajya no kuzinywera mu ushaka umutware mapyisi, ariko turahabatanga, turahabatanga. Tujye. Inkuru nziza we. Bari kuhandi rata, mbwira mbwira. Kwa Zanzibari. Kwa Zanzibar. Tugiye kuzitikura, tugiye kuzitikura inzoga we. Harimo amadolari, harimo, reka tugende, twajya ariko.